iriya ntago ari poroje bruce melody yihimiye kuko ngewe ndibuka bruce melody ajya gusura indirimbo yari ari kumwe na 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 ndatabuje wabere uko ikirabiranye

sibyo wiseka wiseka boro uzi impamvu uri bukuzaze uretse wiseka ntabwo bakeneye yuko tumenya ngo mu gikari hari ibiki urumva impamvu bakeneye gukoresha boroshi merodi bakanazana umunyamakuru wabo ni wa munyamakuru utariwe ubaze boroshi merodi donde ese bruce meridi ko ku muhanda bakuvugaho ibi ni ibibi bimeze biti wowe bavuga ko wibagishije hano na profu yego iyego munyamakuru wabo ntabwo azamubaza ibintu nk'ibyo azahura nanjye ngo amubaze azagendera ku byo basinyiye muri kontara agire na rimite agire ayo ibintu ari bumubaze nibyo atari bumubaze eee yagiye hahandi

yes sir mwana icya koranjye we nari mbizi ko uri umu aritiste mwiza uri umu emupulensa mwiza ariko ino ndirimbo ikirara yamwumvamye kuri umuhanzi udasanzwe mani kuko muri ino ndirimbo uragira uti nari ndi mu bitaro ntabwo mwansuye ubwo mubwanye bwose narabumenye ngo ntawe ndarasa kandi mwe muhora munda ndasa yego ubwo ni ukuvuga ngo ubahoze bandasa birangiranye mbarekuyeho roketi urabona ko imodoka zigendera ku minyurura twari tumeze neza umwana umeze foresitani adashima imana urebye nta gitsina kibi urebye nta gitsina kibi ejo urasa neza buro urasa neza ureba ikindi ariko iryo rikaba ibati cyangwa rikaba ibuye rya nyaryo ni ukuvuga ngo ngiye ntabwo ziriya borozi aho aba ji zanyu mwiharaje ngo z'amabati n'ibikingi y'abandi bintu ariko niba bitangije merode yarakozwe ngo no fegishi ni ukuvuga ngo we nimba yambara fegishi ntabwo njyewe nambara fakeshiti wowe yawe yaravuze ngo no fakeshiti nyine ngo abandi basa ni ngo ari kubibutsa yuko ngo amabati atera kanseri ni ukuvuga ngo bo bafite ibyo bambara njyewe nambara ama kubera ko mu rwanda yaba na melodiyine n'abandi n'abandi hano mu rwanda biragoroye kugira ngo wambare gorudiyine abaji bose ngenda bazi nta n'uburyo bapfa kuvara gorudiyine na melodiyine yambara ama yanga no ese ziriya ayiseyambara ntabwo njyewe nazitaho wowe njyewe ntabwo ziteretse hari izange hari hey. ingagariyaje ikajya imvaza mm. yari fite ubushobozi bwo kuba yaseringa ya, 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 ya uh -huh. ama yicewatch uh, ariko byo nyine by'ama og mm. bishatse kuba ngo rero njyewe ntabwo ngewe ziraboro ngyewe ziwe mm. mu bikikiritse umugihe duhuye akanyenyeri ka fagitire yasumbiye nkareba ibintu by'iwekubwetwese iyo ugiye kureba ubundi sheneti ya nyayo nizange nazo ni nama ogishi yego kuko yose ni amahashemu ya tufifiti sibyo urumva rero noneho nk'akangaha karambaye akangaha kabenda ko nshobora kuvuga yuko ubeda ko atari akaoriinari cyane mm. ariko akagaka nagahashe na muka magana bbiri mirongo itanu mm -hmm. ariko ingi ni ni ni, ni, ni boro urumva mm. ni ni, ni ceni ya magana cenda mirongo itanuiyo mm. no, mm. mm. mibaekuumunu zni mu rwego nyine rw'abantu bakwiriye kugenda bakamenya ngo oriinari mm. na pirate bisobanuye iki ibintu biratandukanye mm. ngo ibintu byose twambara u rwanda rumaze gutera imbere ku mm buryo -hmm dusigaye dufite abantu badistbtinga product zabo hano mu rwanda ndetse n'izi matiriyo zabo twambara yaba ari amashinete n'ibiki n'ibiki bitandukanye ku mibare ahubwo kugira ngo umenye original original ni imibare yego si ibyo kubera ko ibintu byo kwambara mu gatuza ni ibintu bigendera ku mibare urumva rero umubare wawe nirwo rwego rwawewego waneahubw birasobanutsebundi nyenda bikundonye kunena na kumva ni gace nganiana kianio kikarangira numva cyarangira niko bimeze biragoranye kubera ko ni ukuvuga ngo ubugiye guhura n'umuntu usanzwe uzi ibintu ntabwo ubugiye guhura n'umuntu aka kanya utazi ibintu aje kukuganiriza cyangwa sentabwo njeobuje kunyapudeting huwo emba ndibugufashe kukwapudetingnyapetingubera ko yaba wowe ibigezweho urabizi nange ndabizi birogora mm. cyane rero kugira ngo uze kunyumvisha ngo iki kintu ngo ngo runaka ari yambaye ngo mm. kubera izina ryiwe ngo ni cyadanje yego yeah. biragora cyane kubera ko nange ahantu no, imiziga ibarizwa ndahazi mm. kandi narenge style ndayizi ipfusha <laughs> rero tukira <laughs> <laughs> aho <laughs> tukiri <tutu> kuri yeah. melody nubundi reka ngukinira ka video gato hari aka melody uyu munsi urabizi ko yahagurutse mu Rwanda yekereza mu gihugu cy'Nigeria mm. aho yagiye gushooting indirimbo uh, imwe kuri kuri album ye yitwa Sowe eh hey, yagiye ya, ya arbani boys ba bashutingee na tema hey. ya. timasa gukari ngombwa oya narinyubajije nyine hari ukuntu kerawabee nyine nagiraga nkwibutse yuko hey. arbani boys nigize kubona ijya muri nijeriya ni hey. manajer shari yatayemo umufungo bajya gukora indirimbo uh -huh

yabibwiye itangazamakuru muri rusange cyangwa ako uo'ubundi mm. abantu yabibwiye yabibwiye hey, ya abantu n'ubundi basanzwe bakurikirana ibikorwa byiye ntabwo ariko yabibwiye itangazamakuru muri rusange kuko bari kumucarenjingayeek tueabm mu by'ukuri mugiriye inama gusa sinange wahamukuye namwe na ra mubwenge mva ku giti dore umuntu urumva nawe nk'umuntu ufite ubwenge arvuga ati wa mugana ndakora iki n'ibiti dumba arangije aho birahagije aho ngaho yavuze ku byerekeranye n'abavuga yuko ashobora kuba ari wowe wabanye element muri country record akamuzanye muri wawe wa one kuri ntabwo ibi bintu bruce ariko kuvuga ngewe dushobora kwemeranyaho aho kubera ko no kuvuga ngo bruce ubaka akanya bruce tuzi nijya kuvuga kuri ibi bintu ndiheraho nihereho no ku bandi bantu bose twari tuziranye muri covid abahanzi bose twaziranye muri bimwe twabumenze muri covid ndabaza muri covid twaje ari ngewe na papa cyangwa ba junu uretse gatoya wani mutayimu twaje ari ngihe we sikayitu papa cyangwe junu na elementi na burusiyu miriyoni itanu imbwira undi muntu urenzeho muri kovide wa boomingi agakora amabara wenda nka kenisolu kubera ko nawe no kenisolu kiriya gihe ari uburyo yari apfukiranye mu gitangaza yego ni nabwo yarakiva mu itsinda wenda reka witumyeho higo ngewe urwo rwego ndi kukubwira ntabwo ngewe ibyo ndikukubwira aka kanya ni abantu nzi yuko baje bagafata indasitiri muri ubwo buryo nyuma yaho hajemo umuraperi bita ishkeveri abo nibo bahanzi tuzi ba kovidi abo ni bo tuzi ba kovidi sikayitu papa cyangwa ejo no kizigenza Eh, kein eh. na element wumve mm. ngo Bruce kera yarakoraga cyane uh -huh. ariko yari ari muri urutonde brusi melodi yari arimo rw'abahanzi biwe bi ndetse producer biwe bi icyo gihe Bruce yarahanganye yari ari gukorerwa na ba piano de govement n'abandi ba junior military system ariko na Faizo. Eh, ni ukuba ngo brusi kugira ngo iyi kamu ya burusse merodi yazanywe na elementi wamwumvishije ibintu bishyashya nimba burusse muri kovide yarakoze ngo twese twese byaranze iriya ntabwo ari poroje burusse merodi yihimiye kuko ngewe ndibuka burusse merodi ajya gusura indirimbo yari ari kumwe na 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 ndatabuje wawe reka ikirabiranya data wawe ubwo data bivuga icyari ubwo ni sobuja ubwo sobuje ariyo ni umuntu iki ni bose wawe ni umuntu ukuremera ubuzima bwa buri munsi aho ya ntago yego reka dukomeze wowe yabona ibi ko ni ibintu abantu bazi bazi ko bimeze bite yari sobuja wari maneja wowe uyu wese umuntu umara agenga we uretse gatoya loki intatayimenti loki yari onu ofu de bizinesi wowe uri maneja wishingiriye kureba ibikorwa bya databuja wawe sibyo wiseka wiseka boro uzi nko muri bibuzeze uretse wiseka nkurikuriho rokete turi muri studio nyine kuri televiziyo nkurikuriho rokete ntabwo tuziranye mwaje muri awadi na Bruce Melody na Rocky wowe ubwawe ari wowe maneje ku isibo ntabwo twari turi kumwe ngenuye inyuma y'isibo ndabyibuka cyane ibyo ntabwo ari ibintu dukwiye kugaruka wari manager ushinzwe kuvuga ngo papa cyangwa ngo ntabwo ukwiye kwigenza gutya ngo rokingi uritwara gutya ibintu ngibi ibyo tureke kubigarukaho ubu na ko ni bunini byarangiye ni ukuvuga ngo ngewe kubwira yuko bruce melody aka kanya yego ni umuhanzi mwiza turanamwemera ameze neza ari gukora ibyo iyo sindi bibigaruka aka kanya ahubwo ni ukuvuga ngo element ni umwe mu bantu bagize uruhare runini kugira ngo bruce melody yisange mu muziki wa nyawo jeneraraso yacu ikeneye kuko nka burise n'ujya kumva burusimerodi iriyangira ntirembye muri twese byaranze ningihanaya sirayiti ningihano ubwo yari aherutse imidundu bya forobiti bya bintu bitundagura aribyo binaheruka ntabwo yari azi kukiretinga uretse katerine yari yakoze ariko bro agiura yeah. na elementi hariurwego elementi yamushyizeyeg tujye twubaha ariko n'ubundi muri videwo wibyo yavuze ushobora kuba yumvise nabi yunbwiutuyzko ngo

zitari kuri, kuri ye. bibajijwe oya nyine <laughs> ya, yahuye n'abanyamakuru hey. nyine bamutinya yego tukiri naho tukiri sibyo naho ngaho mm. ubundi bitwaye iki kuba umuntu ari inshuti yawe Country Record niyo yafashe element yego imuhereza akazi turamumenya iyo tumumenya bwa mbere yakoreraga muri kawunturi rekodi hanyuma tumumenya kandi ari gukorera Bruce Melody. yego bitwaye iki kuba Bruce Melody yarabonye amahirwe ku ruhande kandi ashobora kubyara amafaranga menshi agatwara element akamuvana muri kawunturi akamuzana muri ayo mafaranga ku buryo ushobora kubona n'ubuzima bwa element buhinduka mu buryo bugaragara ngewe ibyo bintu ngewe ku giti cyanjye ndabikunda cyane nk'ubu ngize amahirwe nanjye nkahora n'ingagari ikamwindurira ubuzima hari nk'umwe mu ba Producer nasiga ubona nk'ubu ngewe ku giti cyane nkunda gukorera n'abaprodusa benshi cyane kabisa sibyo kandi babahanga ariko nkange ku giti cyanjye ndamutse mbonye nk'umubosi akambwira ati sikayito ndashaka kuguhindura ubuzima nka porodusa terudemu ntabwo nta musigaga kabisa ntunsisibyemero diyabose yego ni byiza cyane ni ukuvuga ngo nanjye nicyo kintu nshaka kumvikanisha hari igihe umuporodusa aguhindurira ubuzima nawe ukamuhindura ubuzima yego wini wini situwesheni aho ni sawa cyane wari unagarutseho wari unagarutseho agatuma umuntu ari kubikubazaho wani fifuti fayive emu isigaye ifite media yabo nk'icyo wakwita igitangazamakuru ariko gikorera kuri yutube yego bivuze ngo umuntu wabo iyo ashatse kugira ikintu avuga bafite umunyamakuru wabo umwitaviwinga akamubaza ibyo nyine bapanze bavuganyeho bimeze kuriya biriya bintu biri kubaka wani fifuti fayive cyangwa biri kuyi biriya ngewe iyo mbibonye mbi mbifata nka mekanizime do defanse mbafu mbifata nka mekanizime do defanse ni ukuvuga ngo bo bakeneye yuko twebwe tumenya ibyarebo yabo Ntabwo bakeneye yuko tumenya ngo mu gikari hari ibiki urumva impamvu bakeneye gukoresha burushe merodi bakanazana umunyamakuru wabo ni wa munyamakuru utari bubaze burushe merodi Donido ese burushe merodi ko ku muhanda bakuvugaho ibi ni bimeze biti wowe bavuga ko wibagishije harimo purufu yego wa munyamakuru wabo ntago azamubaza ibintu nk'ibyo azahura nanjye ngo amubaze azagendera ku byo basinyiye muri kontara agire na rimite agira ayo ibintu ari bumubaze nibyo atari bumubaze ahubwo bo ni ukuvuga ngo igitangazamakuru cyabo ni ikigiye kuduhereza ibyo bakeneye ko tumenye tumenya ariko twebwe ibyo tudakeneye ntabwo bari butumye mu bimenyetubari butumye tubimenyeubwo bizatuma rero sikahita unka umutasi wa njye ingenzi y'ipangakazi nko kuvuga ati ngenzarekurarokete bya bindi byabo bo batarekuye ngewe akazi ko gushaka uburyo njyewe n'ibwira abanyarwanda yego ni muri urwo rwego ikintu navuga cyo wani fiftifive ni kampani imeze neza cyane ariko sinabura kutabakebura kubera ko iriya ball bavuze ngo umunyamakuru uwo bruce melody agomba kuzajya akorera ibiganiro ngo kuri cano yabo ni ikibazo gikomeye cyane hari abantu bakunda bruce melody yuko yatembere ku bindi bitangazamakuru kugira banezeze cyane sibyo hari abantu badafana 155 nge birashoboka woya ni ukuri wivuga ngo birashoboka ahubwo birahari hari utabyerura ahubwo se haramutse hari umuntu udakunda wani fifti fayive akaba akunda firidi akaba akunda de coyisi agakunda cita agakunda isimbi agakunda emaye izi zose ni cano akaba anakunda n'isano midiya tini zireke dati hari ucana nyinshi cyane zihari hano mu rwanda sibyo bakeneye uko bruce melody azaza ku entertaining abo bantu ese bruce Melody ni ngombwa yuko we muntu ugomba kuguma cyangwa se abo bahanzi babo bose muri rusange bazakora kuri canewa bakumva barihagije nore si ikibazo ikibazo ko bruce merida imbere yakoraga ibiganiro ugasanga amagambo ari hano hanze bari kuvuga atako merida nawe yirwa ku mayutubu eshanu wavugaga ubusa yatangaga kontenti rero abantu batekereza ko yavugaga ubusa ahubwo nibo bafite imitwe yabo imeze nk'aho itari kwisanisha n'ibigezweho itari ntitubibivuge neza si nukuvuga ngo nimba uwo muntu atazi urwego rwa burushe merodi fasite voru burushe Melody ni umuhanzi mwiza akaba n'umu imfurwensazi mwiza cyane sibyo niko wenda burushe Melody ushobora gusanga puratifomu y'ubuye imfurwensi atayikeneye ariko nka burushe mu myaka ingahesheze yagakwere kuba ari we mu imfurwensi mwiza kubera ko imibare irigaragaza iyo ugiye kureba kuri yutube ugiye gukora risaci kuri yutube usanga mu bantu bakoze ibiganiro byarebwe cyane burussemerode ari uwa mbere ni umwihariko kandi bitari na bikeya kandi yakoze ibiganiro byinshi birarebwa n'indirimbo ziwe zirarebwa cyane burussemerode ni umuntu uri hagati na hagati ameze nka tayipusi ofu datenga ni uvuga burussemerode ni umuhanzi mwiza akaba numu influencer mwiza numu entertainer mwiza numu entertainer mwiza ni sawa cyane ni ibintu byinshi turi buganiro roskyitu ariko mm. afite amafoto hariya sibyo mm. ufite challenge ya wazanye cyangwa se nka content ya wazanye ya icara wige mm. n'abantu na barayikunze ni content mm. nziza cyane n'hagara bugamira n'bikubwiye ko ari content nziza kandi abantu benshi bakunze kandi ubona yuko yeah ari ari content kabisa yari kenewe mm. kandi nubundi wanazanye ndirimbo y'isuhikorera yitwa uh, icara wige mm. sibyo hari amafoto si ibyo ngira ngo nshyire irihariye abantu si ibyo eeee turagiye gushyiraho ifoto ndetse bakaba bashyizemo akazi ke gatoya bashyiremo icara wiga babanze bashyiremo icara wiga babashe gupima iya riga bamaze no kureba n'iyo ndirimbo noneho kugira ngo twinjire mu kiganiro nta kibazo kuko urumva ntitujya kwinjira mu bintu byo kujya kumbwira ngo tujye gukora ibi n'ibi hatarazamo akaririmbo kangira

umwe yicara yige cyangwa undi yimuke ariko nanone ni ukuvuga ngo iyo mafoto mbere yuko uya durapinga dushyiremo kuloze imeze gutya mu buryo bwo kwicaza abo bantu ntago bose bari busibire ntoya mbese n'usanga bose bakwiye gusibira hari abari gusibira nyine ariko ninyo mbona hari ubwimuke urabivuga wenda bivuga ariko nanone wongeremo ako kantu utaza kumfatirana kwa jenya wowe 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 ubona wihiyemuka kuko nukubona ko umwanda ikwanjye ari uburyo ubuteguye nta kibazo hari uburyo umwanda ikwanjye ubuteguye nukubona ko ntabwo nyine yuko nti bwicaza wari warukwiye kwimuka warukwiriye kwimuka cyangwa nari narasibije mu gihe cyahise mbona yuko ari urwego ariho rwo kuba ari bwimuke guhita umwihumeka

twagiye kandi urabikora muri tono nk'urusanzwe ubicazamo abantu bakiga ntabwo nyine nubwo turi kuri televiziyo ariko kontenti yawe iguha ari yayindi twagiye ni ukuvuga ngo muri aya mafoto abiri harimo mutesi jori ndetse na ariya koro mutesi jori ni umu ni umuyefuwesazi mwiza urumva ufite ayiq iri dope ishobora kuba yakataragitinga yaba ari umukuru ndetse n'umutoya kandi speech yiwe ikunda gufata imbaga nyamwinshi z'abanyarwanda muri rusange uretse n'abanyamahanga uretse n'abanyarwanda gusa n'abanyamahanga uretse gatoya turi kugendana sida yego yego ni ukuvuga ngo impamvu Mutesi jori kuri aka kanya ngewe uburyo ndi kumwekisipuliningaho cyangwa se ndi kumuvugaho ndi no kumukotingaho hari ibyozi byiwe yagiye akora yagiye yigaragariza abanyarwanda kandi akenshi na kenshi ahantu ngeye ngeye nkunda kumukurikirana cyane ni umuntu ubona ko ari umuvuvu yipi yagenda powenti ariya kuru ni ambasaderi mwiza yakoze muvisi akora kigali bosez bebi niye muvuyeho ariya kuruzi yariya kuruzi nshya ni nyinshi n'imbwiruhembyiri reka nzikubwiye kuba yarazikoze ibyo ngendo aretse gato ari izi wenge w'izo muzi muzi muri zirara zishya No, no. nabanzovu oya harya imwe irimo wa mujiba bamwita ndahiro bamwita ndi <tuluhu> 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 umwe ufite mushiki wiwe bakunda natasha yeah, ndahiro natasha uh -huh. ura mwita gute ikigerarizo cy'ubuzimawiri <tuluhu> ndahiro uh -huh. ariyakursiyayikenyemo uh -huh. si fresh mm. ntabwo muzi muri bamenya muri bamenya <tuluhu> yeah? za kera ushobora kuba ntarayibonye iyo epizode za kera ariya kuru yigaragaje muri filime za badirama si byo nawe yakoze filime yiwe n'ubwo filime yiwe ari tureyira ntabwo twari twayibona hari filime yariya yakuru wari wabona ndabona tureyira tureyira nyine yakoretse tureyira nyine si byo iyi ni tirayili yiburetse kuba anabonye yagiye muri aniveriseri agenda asangira n'abarwayi si sawa se ko bivuga nk'aho atari ibintu bya danje oya na ntarega ni ukuvuga ngo gusangira n'abarwayi ntabwo hari ibintu bya danje borowu nawe wagenda ugasangira n'abarwayi sehashika abarwayi barahari ku muhima abantu barahari ni byiza ndi ndikukubwira ko ari byiza ariko nanone ntabwo ari igikorwa ngenzi ushobora kuba nta mwumva yuko ari ibintu biremereye cyane n'uvuye ngo ngiye kumwimura hari mituweli yagiye arabishyurira se yaragiye abagurira ibiryo abahereza n'amabiswi abahereza n'ibikiri bike hari amafaranga yigeze atanga avuga ati uyu muntu mu byo wabonye muri bijari yateguye ariko yatanze amafaranga kubona bana ba jayapoli ku bana ba jayapoli nyine n'ubwo yasetse iyi foto yatanze arayatanze nta ribi yarayatanze ni byiza ariko yahise anasiga akoze ifoto nisanzwe hari ikibazo ni byiza nyine ngende ikubwira ko ibyo bintu ntabirwaye ariko se tugiye kura kuri mutesi jori ntago ngewe kuri iyi nshuro n'ujya kunyereka mutesi jori ukananyereka ariya kuru borosiki ngende imura mutesi jori kabisa solenegade usibize ndetse ntabwo undi bumusibize hariya kuba aricara yige se ntabwo ari bwicere ngo yige ahubwo arahabwa arepesaje yo kugira ngo ejo n'ejo bundi azakore ibindi bintu biri hevi natwe tubona bikadukanga oke ni sawa cyane ubwo iriya foto tugiye no kuyivaho andi mafoto agiye kujyaho wowe uzajya ikijyamo uzajya umbwirutihariya ndimura kane akanisibize kane aka kubera izi mpamvu ni ibyo ngibyo shyiramo indi foto ntoya ariko ujye uri ku muninotere juniya giti n'uyu nguyu juniya giti na ruke na ruke juniya ni umuhanzi ngaho yahanzikize ahanga jugumira juniya mbese sinjyamo nari muri bujugumiya nk'uko uri ngewe juniya njyewe uburyo mubona mubona ari umuntu nyine ni umumanejana wo ukunda hiti si byo nyine juniya akeneye ngo indirimbo isohoke nawe ayivayibingi nyine nawe ni icyamamare yego si byo yego wenyine akeneye kubaka izina rye wabona ejo ni ejo bundi azasohora indirimbo nimba kirisizi afite indirimbo izitwa kuriya wabona juniya ari hafi no gusohora indirimbo bitanga agasobanuye ko hejuru kandi karatwika kubera ko bagira udukote titwara dani yego jya kuriya inshuro mu bijyanye na categories zaba bantu babiri bose basobanura ba filime mm. njye ndimura roki kiraberanya kuwako kugeza kuri iyi nshuro ndacari kureba filime yasobanuye zamabrani mm. hari muve nshyae nka juniyameruka kumubona ryari uh -huh. asobanura uh -huh. filime nta filime ya junior giti n'abantu bakurikirane the choice umuntu ziko aheruka kubona filime ya junior giti uh -huh. anera mabuye junia niyicare yige yakatiye akazi kiwe yiyunga mu kazi k'umuhanzi wiwe we n'umuhanzi we bose ni abahanzi babiri yego ubwo Junior yicaye yize junia niyicare yige uburyo yakatiye agasobanuye roki yakagumye mo n'ubwo roki nawe kumwimura kwiwe ariko hari utuzamini atarapfye yambukiye ku murongo nyine yambukiye ku murongo kubera yuko hari udufilime twagiye tubona duke yasobanuye ariko naho ubundi ntagakiri mu mwandiko w'abantu basobanura filime nk'ubu bahangayiza bari kumwicaza yego nisawa twagiye ku yindi foto urumva ko bitangiye kuza twagiye noneho no kuri iriya aba ngaba aba rero babiri bose rero bagakwiriye kwimuka Ari kumwe muri bariya araza kwimuka aka kanya bruce melody ari bwimuke impamvu bruce merode ari bw'inkuka bimeze gutya bruce merode yateguye igitaramo cy'imyaka icumi yasohoye na albume sinzi nimba ubizi ko hari albume kera bruce merode yigeze gusohora kandi ya albume bruce merode yasohora na debeni yari yasohoye debeni uheruka kumva albume ya debeni iryari ni aho boomeri nabazi indirimbo kuko nazo ni ikibazo mburetse nyine ndakubajije si turi ku ndirimbo albume ni rega iyo tugiye kuvuga albume aba ari big project debeni uheruka kumva albume yiwe arubumu ya dedebeni rwemerwa ko umvashuro kuba ari nk'amaso ku maso ni bibiri na kangahe nicyo yagiye twumva ngo habaye ngo saga ngo hari umuntu ngo wavunitse ngo hari uwapfuye ngo muri peti sitade ubu abandi bantu bari gukorera shomurare n'abandi bari gukora ibintu bya danje sibyo burusi merodi uretse yuko wenda ari mu maboko meza ya wani fiftifayive nabwo nubwo ubwo burusi nyine ari kwikaraga nk'umuntu ukora maketingi ibyo nta nubwo ari byo byazanye wanyeretse ifoto bruce melodie araza kwimuka nk'umukozi mwiza nubwo tubeshya album ikaba tutazi irengero ryayo ariko ibyo byose yabivuzeho reka muri bruce Melody the Beni icara wig mu gihe tutaheruka duheruka rube amaso ku maso tubona indirimbo yawe rimwe na rimwe urwego rwo itwara rubonye kandi warakoze cyane nubwo usora indirimbo rimwe mu kwezi iraza igahitinga nabyo ni byiza myi burada furesi sani twagiye imana yisinje boro nawe rero ugira amakosa ni ukuri kw'imana ugira amakosa kandi ntabwo ari ukurya ruswa ibi bintu ngewe n'abantu bakurikiye kino kiganiro bambabarire ibi bintu nge kuvuga ntihagire umu abantu bose ntihazanemo amarangamutima yego boro yago ni umuyangi jenerisimi mwiza areka uwafulopingishije impano yiwe urabyemera ngego sibyo muri ndabine ni umunyamakuru mwiza akaba n'umumaneja mwiza buroke uri inshuro ntabwo waza kubwira ngo ugiye gufata nk'iyi foto umuntu wayiteguye yakoze erere hari ahantu hariyagu hari kuba hari murungisabe na irene kubera ikise ntago yimuka ku rwego kugira ngo ize kumukompeta namurinde habirento ariko yabwo ni umuhanzi mwiza yapfa uruvize ko ashobora kuba umunyamakuru mwiza akaba umuhanzi mwiza ibyo tubireke ntago urwego rwe wari urwo kuzana imbere ya murinda habirento yago ujye umuzana imbere ya basikayitu ndetse n'abandi banyamakuru banyerwamo n'abandi banyamakuru bari gufata yago hariya reka dushake undi munyamakuru w'umuhanzi ni n'isikayitu

wazanye kamaro yaragutanze muri gemu se nazanye kamaro naramuzuye ngo se ko yazanye we yamfashije wivuge ngo kamaro ntakintu yagufashije kamaro yaramfashije ariko naramuzuye muri indasitiri kamaro mwamwerekaga ko umubona rya rese muri filime ya makaca imwe ya foropingi mbaya sirizi iyo mbaya sirizi bitewe n'ibibazo yagiranye na makaca byari bimaze guforopingwa iyo kamaro tutaza guhuza imbaraga nka wanjye ngo dukore ubaka akanya kamaro mwari kuba muri kumwibuka

ni iya goku yagorageza inyuguri yara rya rabuze ntabwo ukora hakurya ntabwo manibe yamukoresheje ibiganiro ariko niyagwa yamukoresheje byinshi kandi yari ari gucuruza gucuruza ariko ariko amafaranga yakuye mu nyogoye yayakozemo indirimbo ubwo ufite uruhare runini ibyo tubyihurire yayakuye muri sikayitu muri yaka muri nyogoye n'abandi n'abandi none tubigaragaze ni ibibazo ni uvuga ngo hari iyabuwe iyaba aka kanya impamvu nari kuvuga ngo yagwa n'iyimuke keretse yago yaba aka kanya nawe yari kuba yarabaye nka irene akavuga ati nazanye yakanzana sikaye tunzana inyogo ye mfite abahanzi aka kanya bari ku rwego rwo ruri sitandadi bazamutse kubera njyewe na nashoyemo ibiceri byanjye ariko nawe asigaye afite marajimenti yo muri canada yabonye ikibanza muri marishari riyo esiteti mu mujyi wa kigali yego yakoze ari boom muhanzi wa mbere wari mu rwanda mu mwaka umwe gusa aba kubise y'igitaramo ni byiza cyane ni byiza ndese si ibyemera ariko wabanje kumamo imbaraga z'abandi bantu ubwo ubundi hariya ngo wimuhe ndusirizane ni ukuvuga ngo irene irene ntabwo ngewe irene ari ku rwego rwo kuza gusibira irene yariyimutse irene ni umu imvesita irene yatweretse niyo bosco atwereka sikayi tu uretse reka mbanze nk'ubwire buri muntu ibyo yagiye akora irene first of all ku rwego rwa irene yabanje kubereka sikayiti bifu ubu sikayiti ni umuhanzi mwiza ni umutasi wa shopizi mwiza akaba n'umusesenguzi nk'uko abandi babyita n'ubwo nabyemerewe yuko njyewe ntabwo ndi musesenguzi be n'umubyeyi mwiza arabyeme umutasi undi ni umubyeyi mwiza urumva azana niyo bosco ni umuhanzi mwiza akaba n'umwanditsi mwiza akazana vestina dorkas na vesti abantu bameze neza cyane muri shobis uh -huh. irene yazanye umukomedie urenze uho fashsi -huh. dr rensabi uh -huh. yatweretse ijeya rya mbere mu gihugu nubwo atari we benda um, dukoze du, investigatiyo ariko mubo twamenye uh -huh. beza mu bagi bakora bodiburidingi beza harimo rutambi izo ni iremaza y'irene ubu aka kanya uba ubwiye kunyereka ngo abantu ba yagowo we yaremye ku giti cyabo bakaba bahagaze aka kanya bagenda mu biganiro bakavuga ngo turashimira yago turashimira yagowo ntibake ku ijana ngenda ndashimira yago nk'umuntu wamfashe akangura kwa y'irene nkaza nkajya nkorana na yago nkanakurana na y'irene

nikari filime yigeze gukoa ee n'imbabadr runiga afite ikipe afite televizio uh -huh. afite ibikorwa byinshi aranamamazakigainiukuvuga ah, no, uh -huh. <poansi> ngo aje akakanya uh -huh. aje aka kanya kandi umenye ko coachi gaeli urwego e, rwa investment rwiwe na marketing yiwe we marketing yiwe yaje ayikorera muri vision uh -huh. ayikorera ku bahanzi ariko the guy can yatangiye kera ni umurengara ni umuntu wa wa wibrandingi kuva kera no guturuka kera sisize the one nta muntu utazi can see ko kigali amenyekanye kubera ko afashe bruce melody element kandi nabwo izo irema yafashe ni irema yasanze n'ubundi zifite zarakoze amazina na robbing yigeze azikorera nkubaka akanya mbwira nk'umuhanzi wambwira ngo uzi kubera kubera kocy gahyeri wenda turi kuganira babu umuntu ashobora gutekereza rosikana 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 ntabwo tumuzi yitwa rubangura ari rena umuzanana nawe ni iremayande ya irene ababizi barabizi ahubwo kocy gahyeri umuntu aka kanya wambwirabwo kocy gahyeri yafashe uyu muntu aramurema ni inite ariko buretse gato ntabwo abantu bose babereyeho kuba pipinieri rege hano uku uretse gato ubwo ngwabwo hari ndi kubaza ubusoni uzayibaza gusa buretse gato turi kugendana etaje epare ndagira ngo tuganire ibi bintu twebwe waba biri tubishyiremo ubwenge bwinshi kuko abantu bari kudukurikirana kuri televiziyo bose bafite ubwenge abantu bazi kenisi kenisi afite ikipe bita agasoji yari aje igoyinga vayiro ikaba iri kuniga n'ayandi makipe nubwo benda hari ibintu bitagenda neza ariko wemere yuko kanditse no mu imfurwensa ni umuntu wipanze akazi mu buryo butandukanye ni manajer ni bose ni ono ofu de bizinesi wa televiziyo yiwe tivi wanu akaba na ono ofu de bizinesi w'ikipe noneho ibyo byose ni umuvugizi w'ibikorwa byiwe kandi umenye yuko afite n'izindi mpano zitandukanye aka kanya ko kigayeri amanota turi bumuhereze turamuhereza amanota y'umukaminingi imvesita mwiza ariko nanone uri ku imvesitinga ibikorwa byiwe mu bahanzi mu rwego kugira ngo bamaketinge izina ry'iwe ni rya kampani yiwe ako kantu mvuze wakumvisha ako kantu uvuze ni ko ariko ntangirekangukwire ko ntabwo kampani zose zaba pikenyeri ngo uzitegerezeho kuri buri kintu gishyashya reka nukuvuga ngo ngewe kwaminiya ko gaheri kwangiye koci gaheri ndamwamenya koci gaheri urebye mu maso yiwe n'uburyo agaragara yaguhaye ngo nibiceri ngewe sikayita ntabwo ibiceri araguhase shaburo reka nkubwize ukuri ibintu ngewe nakubwira aka kanya nshobora kuvuga ngewe gaheri uburyo duhura buriya gaheri ni umuntu ukunda gusangira n'abantu cyane sibyo kuvuga ngo gaheli ngo yampaye umufungo none se buron nange ubwo narawuguhaye si tujya duhora sinaba nakutamo nange agacupa birashoboka yego none si ubwo umufungo kuba wenda twahura na gaheli akambwira ati mwana wanjye reka bagute agacupa bro numva atari ibintu byadanje kuvuga ngo ni ibintu icupa nange duhuye nanjye nta nanjye namuremera nta yego wenda ashobora kuba tabyandasitandinga muri ubwo buryo ariko nanjye gahere namutamo kuko nanjye nta gomora nakubiswe cyane yego ni ingagari ariko nanjye dushobora guhura nanjye nta kuko twese ahigira nawe nanjye migira biratandukanye dushobora guhura nanjye nta kajatiye nka muremera nka mbwati borongotayemo nkaba nta mutamo ashobora kuryemera cyangwa naryemera ariko nagize uwo mutima rero sinibaza urwego rw'umufungo muvuga yaba amaye ubwo wimuye nde hariya ndimura ndimura ngewe ndimura kenisi ndimura kenisi mu ba mu bantu bakiri gukora aka kanya bakiri kurwana n'urugamba ariko nanone nkaza kugaruka kuri koci gaheho nk'umuntu watuzaniye agashya muri indasitiru ngine urebye aka kanya aba ba yiyivesita babiri dufite koci gaheho na kenisi aba bose ngewe ku giti cyange bose bagakwiriye kwimuka ariko nubwo abanyeshuri benshi barimuka hari uburusha ndi bro umuntu ufite amanota menshi cyane kenisi afite amanota menshi cyane kuruta coach kochigaeri kuko nuba ukoresheje coach kochi akakanya aka nawe yakubwira ati kenisi ni indi revu reka tujye duhereza risipegiti abaregendi bakiri gukora kandi ubona yuko hari n'ibyo batugeje yego birasa cyane gira ngo rero nta mafoto n'ubundi twari dufite ubwo ngubwo nka kuri sikayi tube mwabyumvishwa bitekereza hari ibintu bimaze iminsi bivugwa hano imihanda ngira ngo hari na televiziyo nabonye babivuzemo ngo wavuge nta kibazo ngo hari abantu bashatse kuguha imodoka ngo bakoresheje imyaka cumi n'itanu njyewe nabibonye muri interivise ikahitu ntabwo ariyo nabana avanye mu buryo buri pasoni njyewe nukuvuga ngo buriya hari igihe umuntu aba ari kugoyinga vayini agahura n'abamanajer bagiye batandukanye abo bose ntago ariko bo bose imyumvire yabo n'imitekerereze yabo biba bingana nukuvuga ngo uko abantu babitangaza koko niko niko bimeze njye ariko ntago ubwenge bwanjye bunyemera kuba nafata imodoka ngewe ngo njye gusinya imyaka cumi n'itanu amu neva ntabwo ngewe najya gufata imodoka kuko n'ubundi ngewe ubuzima mbayemo isaha n'isaha n'ubundi nta kina diyo nkabona imodoka ni ukuvuga ngo rero kuba wenda nashobora kubaka akanya mfite ako gatwikiriye ntabwo ari uko wenda kabuze cyangwa se ari ikindi ahubwo ni ukubera kontara Abo bose bagenda bama usanga zishobora kuba zangwisha mu bundi buryo butari bwiza nzigenda nzikatira ariko n'ubundi ntago ngendo uba umwana no kuza gushukishwa imodoka cyane kubera ko hari byinshi nkeneye kwitaho bitari imodoka kandi ni modoka nubundi nayo ni bimwe mu bintu nkeneye cyane ako ntaga ari bumwe mu bintu nkeneye numva yuko ushira ushira imbere cyane ushobora kuba nashira imbere ngo numva ki modoka ari bimwe mu bintu bya mbere nkeneye cyane nibura wowe ubaye umwe mu bahanzi bashobora kugerageza gusoma kontra zabo ntizibafatirane ariko abandi bahanzi benshi uzabibona umuhanzi atandukana na manager we ugasanga ntago yerera sunye kontra ko ni batandukana imboga nkora nyambaga zose zazasigarana bazasigarana na YouTube na nahazageza akomeza afata amafaranga gusanga ibikurikiranye umuhanzi niye na bagira umuntu wese ujya gusinya kontara atabanje kuyireba ngewe ikintu nagireho inama abantu mbere yuko basinya kontara bajye babanza bashyiremo na kirozi ngewe hari umuntu dufitanye kontara ariko kontara yanjye uburyo ivuga ivuga yuko ngewe sikayido ndamutse nshaka guhagarika kontara yiwe amafaranga yamaye ngewe nayamusubiza tukarangiza yaguhaye yose cyangwa yaguhaye kugira ngo uzahonga aho nka ari kiritero ubuye kugera nza aho hantu ariko nyine nk'ubu ngubu mu gihe yayamaye ibyo twemeranyije nabimusubiza byose njye nkigendera urumva kuri aho zirimo ngo ngewe n'aka kanya n'igice hano kuri televiziyo umuntu ashobora kuvuga ati sikayiti ntamukunze bimeze ni ibimeze biti ufitiye kontara hari ahantu hose ukorera bimeze bitewe n'aho wateye ngewe hariya boro bimeze gutya na gutya bisaho tukumvikana yaba ajiye kunsinyisha igihe kerekereng ati mbere yuko bos wanjye ujya kunsinyishayi contara mm yige tugomba gukoranira yaba kuri yibijyanye yi na clause ziri muri contrat mfite uh -huh. mm. uburyo bintu bimeze we akamu wa mfungo wanje narangiza nkagenda nkishura wa wundi twageranye amasezerano tukajya kwa noteri byanje no we bikarangira nkakomeza urugendo rwanje nundi mukire uh -huh. icyo kintu nabwira abanze ngo bajye babanze batekereze kuri contrat zabo uh -huh. barebe yuko nanga nanone buri yufitanye umuntu na wa no. first of all mugomba kuba muri inshuti uh -huh. kubera ko isaha n'isaha yakurega bashobora no kuba batagufunga ariko ugakererwa mu mutwe cyane cyane urumva rero iyo umugerageje kuba inshuti no kuganira biba byiza cyane mu rwego rw'iki rwa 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 no gukomeza kubiridinga ubushuti mu bundi buryo yego sikayi tu afite indirimbo nshyashya yitwa icara wige ni indirimbo n'abanyabantu bakunze cyane imibereho yawo ngena abonye iri kuntungura kandi abantu bakomeze bayishake iri kuri iyo cyuca no yitwa wabagaye tv ni indirimbo yitwa icara wige imibereho yawe ntabwo iri kugutungura ukuntu abantu bari kuyireba bari kuyikunda ntabwo we biri kugutungura mfite ubwoba yuko aribo bagiye bazikora kandi ibyo ngibyo byiyongera neza bitavuzwe bitavuzwe nanjye niyo mpamvu buriya mbamisenyi mbavuga kuko n'abantu baba barakoze akazi gakomeye kandi baba bakwiye kugarukw bizwi yuko mugenzi wacu philippe yatumye imipaka y'uburundi bayifunga kuko tuyatumye bayifunga ibyo tubyiyorera intambara za dabojeyi na kirikoumu gitara mutya ya gopondate ni zo zatumye ibi byose ibyo tubyiyorera ibibazo bya politiki ibyo simba ikeneye njye ndi kuvuga ibyavuzwe ibyavuzwe se ntabwo ari byo ndi kuvuga inyurabwenge yihinnye ndabojeyi amagambo yavugi amagambo dabojeyi yakorana n'ikiganiro n'uwitwa randiri poromota bakoranye ikiganiro aravuga ngo ngewe ntabwo nigeze njya kugigiza abahanzi nyarwanda ahubwo abahanzi nyarwanda barangigije ati mugende murebe imibare y'indirimbo abahanzi nyarwanda bafite batwatse kurabo murebe nizo twebwe dufite dore se sikari tuzari igihe umuntu ashobora kugukeneraho ikintu ari uko yakoresheje atari gutuma wowe kandidida bogere yaravuze ko undi mpamvu ni mpamvu ngo filipe itagongo ngo yamubaniye ni ibyo niyumviye sendni ukubuga ngo daboje aikurimba muri ndirimbo filiptroketeebeeaiuko witwaj yarikuirimba mu ndirimbo bitacakura birangir aciye umufungo mwinshi ngo filipita ngo filipita ndi uwo mufungo nawe nafata ngo reka nifatira umwana muto dramad hari igihe ufite daramati irandira imbari kuza monde dabogeri ngo bishatse kuvuga ngo dabogeri yataye mu bihano ngo filipita ngo filipita aricara ariga arangije aravuga ati uyu mwana utangiye kunzaniranywe, nywe ntange mu bihano nagera kegeri o nuku bivuze ibugwaakea nkubwireskyt reka ngubwirenge ykuntu bitekereza nk'umuntu ufite analize kandi ushobora gutekereza neza ntabwo urebye aka imibare ibyigaragaza igaragaza n'ibiriho ntabwo dbje wamugereranye na hilipitno na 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 daramati imibare n'ibimenyetso birabigaragaza uri kumva dabogeni umuhanzi wa kera wakoze neza ariko ntiyamenye agaciro ke bya baraperi buriya dabogeni ubwo aririmba ariko afite mayiniseti z'abaraperi ni afite mayiniseti z'abaraperi uwo muntu rero ntabwo imibare ishobora kujya hejuru ntabwo bishoboka daramati kano kanya afite indirimbo irinda kugira miliyoni mu burundi ni ubwa mbere umuntu agiye kugira miliyoni mu kwezi kumwe ntabwo rero ntekereza yuko wajya kugigiza gukorana na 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 nana na dabujure bakaguhe ntabwo bishoboka uretse gatoya tuganire gatoya sibyo abahanzi uko twe ako abahanzi bagenda bakora imibare igenda itandukanye kandi nayo iti ziratandukanye nk'ubu ushobora gusanga none se ngewe si ukwiyemera cyangwa se ukugira ibiki ntitugendera ku mibare nange ndakwereka imibare yange tugiye Mnitwe kubara mu ndirimbo nyinshi mu ndirimbo zimaze gusohoka muri iki cyumweru sibyo zimaze gusohoka niko kuri sor ushatse kunyereka iyo mibare ngo yabari abarande reka tuvugisha ukuri sinasohecara wigeje bundi iieziawaje ari mioo i8ani na birindi nabantu cumi ubu bamaze kuba

ngo outside ikiri muri visi ibihumbi makumyabiri na bingaye hari n'izindi ndirimbo zagiye zisohoka ikaza igakubita indirimbo ya arto muri vis ya arto togeha ikaba iri hejuru y'ayo mavis hari n'izindi hari zabarasine zimaze ukwezi hari indirimbo nyinshi zimaze ukwezi zagiye zitandukane hakaba hari indirimbo ya, yampano

indirimbo ya sikayi tuwaba gahe icara wig ifite viyuze ibihumbi mirongo inani na bingahe mu minsi itatu ifite ifite regisi hafi ibihumbi umunani na komenti magana inani ariko powapureyi ziratandukanye ubaka kanya indirimbo yanjye ishobora kuba iri hasi mu rwego rwa powapureyi kubera uburyo bagiye bitanga uburyo batanga n'ibitambo bitandukanye ushobora gusanga nimba wenda ushobora nko gusanga nimba hari abo bahanzi bo muri za bari abagad bakoze za muromita n'ibiki n'ibiki usanga ari buza akareba nka dani akambwira ati we didi dani ati dani wowe ku isi we ati ngewe akamvirope kanjye gahagaze wowe ati buri minota itanu muromita muromita ugasanga mu kubisaga k'ibihumbi bitanu cyangwa akamukube na nkasengeza mm. ugasanga njye wendi wa muntu uri buze ati dani dore worunga na no shumianje pfusha wakinuwe ndebera mu gitabo kimuhwe ujynandiroujnadiragaprey hey. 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 ariko ugasanga n'ubundi dani dani n'ubundi yfitfmisuifite byo byakavumo nago dani araza upayin indirimbo ya skt nkuko ari upraying indirimbo ya gadi cyangwa yabandi iyoabandi abo uuzasanayandirimbo yange iraza kugira imibare myiza yego dani wenda nishome yange azajya yiyongoza ntabitekerezaho akanagem natabitekereza nyine babandi bamutayemo wagwani n'ubundi bo harakomeza abasapotingi ariko usanga nka sikayiti ubwinegewe ntizanjuga niki ariko nanone usanga ku mibare hari uburyo n'abapfumu birimo birakora sikayiti igihe kiba kiri kuguruka uri kumva igihe kiba kiri kugenda ariko nyine ni natanzeho urugero danyi danyi unyise nshya danyi unyise wowe wa mfura ndebere mu gitabo kimuwe ariko nanjye nshya danyi wazakigurire nka nuzira nkanyi uzakigurire mu

ama video cyangwa se n'ibindu bitandukanye babubwiraga ko bashobora gushyira hanze twavuze yuko kandi riderman yagize icyo avuga ku muryango wa jaypoli uvuga yuko hakwiye kuza umuntu ufite igitekerezo cy'ukuntu babyaza umusaruro ubwamamara ndetse n'ubuhangange uno mugabo witabye imana yari afite kugira ngo barebe nimba byabyarira umusaruro umuryango ndetse nabo yasize yasizeriderman yavuze yuko bo barita yari nka baraperi ndetse zinatari inshingano z'abakuntu bakora hip-hop kujya kohoruganiza ikintu nk'icyo ngicyo kaba umuryango ukwiye kugira icyo ukora kugira ngo ubitabaze bo barita yari kuzagira icyo bakora kugira ngo uno mugabo umuryango yasize ugire icyo wungukira mu bikorwa yasize akoze Bruce meridiye atangaje yuko yahagurutse ku kibuga cy'indege cya kanombe kuri uyu munsi yerekeje mu gihugu cya nigeria aho yagiye gushutinga amashusho y'indirimbo sowe izabiri no kuri album albumu yatangaje ko yari kuzasohoka mu kwezi kwa gatanu k'uno mwaka kuvuga yuko yahisemo indirimbo mbere mwaka ukwezi gutaha ariyo sowe ariko kandi n'izindi zayaziza gake gake bakazategura uburyo ki alubumu izasohoka bivuze yuko ibyo yari yatangaje yuko izasohoka muri kuno kwezi bitakibaye babihinduye twavuze kandi tunagaruka kuri kivumbi ugiye gushyira hanze alubumu ye ya kabiri akaba ari alubumu agiye gushyira hanze nyuma y'iyo yasohoye muri bibiri na makumyabiri na rimwe yitwaga didi cyangwa se di arubumu yasohora bibiri na makumyabiri na rimwe rero akaba agiye gusohora ni arubumu ya kabiri ndetse kandi n'inyuma y'uko abonye abagiye agiye bamufasha mu muziki we manajimenti nshyashya mu gihugu cya nigeria yitwa the lohe intatayimenti iri kumufasha mu bijyanye n'umuziki we arubumu ye rero izaba yitwa ganza tuyitegereje na yombi cyane ko ari umuhanzi uri gukora neza kandi burudoga ndetse na pifura batangaje yuko bazahajwe n'indwara abenshi bakunda kwita indwara y'amaso y'amarundi ari indwara ifata umuntu iterwa na virusi yitwa adenovirus akaba ari indwara igufata amaso yabo akabyimaritsa kubabaza mu buryo budasanzwe abenshi bagirwa inama yuko batagomba gusuhuzanya mu gihe wanduye wa ino ndwara ugomba gukaraba intoki no nyinshikubeakoyandurira mumatembauzi bui o yirwaye agusuhuje cyangwa gukozeho n'uburi nawe uhita uyandura ino ndwara rero kuyirinda no gukara bakenshi kirinda no gusuhuzanya n'abayirwaye kandi bangaba baraperi bavuga yuko ko bose bayanduye buri wese ayikuye ahe na makuru menshi rero arik kandi ku mbuga nkuranyambaga zacu kuri instagram twitwathe coce live kuri website com kuri Twitter ni The live yagiye websit webwe reka dusoreze ahangaha ariko kndi dusoreze ku ndirimbo ya sky2 uh, icara wige twea gahunda zacu zirakomeza za isibo zira mm -hmm. tv mm -hmm. ugome kuri ugmeyambarese basi abantu bo muri the Choice choic basi nkaza kubakura basi nk'ubuvis basi nk'igihumbi iihumbi kandiaa bwamaze kbyosky akakariri mu buyoa puraying uko bwije ko mueye wa mm -hmm. mfura <laughs> skyt magana atanu bamaze wa kujyaho waje yep. yeah. ariibihumbi mirongo inani mm. na birindwi n'abantu icumi mm. none bamaze kuba mirongo nani na birindwi n'abantu magana atanu na mirongo itandatu urakoze cyane